Haleluya, haleluya, Imana y'amahoro ibane namwe. Kuri uyu munsi nifuje kubasangiza ijambo ry'Imana riboneka muri Zaburi, igice cyaho 139 umurongo w'10. Haravuga ngo aho naho ukuboko kwawe kwahashorerera, ukuboko kwawe kw'iburyo kwahafatira. Amen. Twongere dusubiremo. Aha naho ukuboko kwawe kwahashorerera, ukuboko kwawe kw'iburyo kwahafatira. Imana y'amahoro ibane namwe. Mu Cyongereza baravuga ngo: "Even there your hand will guide me, your right hand will hold me fast." Imana y'amahoro ibane namwe. Nifuje kubasangiza ijambo ry'Imana. Dawidi mu gihe cye yaravuze ngo: "Mbese byamera bite? Mbese natumbagira?" Ariko shobora kumanuka hasi ku murongo w'10, hejuru niho babitubwiye. Mbese nakora iki? Mbese aho najya ukuboko kwawe bimeze bite? Se natumbagira, sinagaruka? Ariko ahangaha ku murongo w'10 aravuga ngo: "Aha naho ukuboko kwawe kwahashorera, ukuboko kwawe kw'iburyo kwahafatira." Ni ahantu wagera Imana itagukura, ni ahantu kure hatabaho Imana itagukura, nta n'ahantu bugufi hatabaho Imana itakugeza. Imana y'amahoro ibane namwe. Iri ijambo ry'Imana uyu munsi uryumve kandi ribashe kukongereramo imbaraga mu rugendo. Imana y'amahoro ibane nawe. Amen.